Ya bene data bakundwa nongiye kubaramutsa mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Uyu ni wa mwanya mwiza na none twongiye gusubukura inyigisho zacu cyangwa se isomo ryacu rivuga ku byerekeranye n'ubwiru bw'Imana ndetse n'ubwa Satani. Mu bice bibiri byabanje twagaragaje neza ubwiru bw'Imana ko ari Yesu Kristo kandi n'ubwiru bwa Kristo bukaba ubutumwa bwiza. Ariko kandi ubwiru bwa Satani nabwo bukaba umuhanuzi w'ibinyoma ndetse umuhanuzi w'ibinyoma nawe akagira ubwiru bwe aricyo kinyoma. Kinyoma rero twasanze kivugwa no mu bitwa abana b'Imana rwose. Ahangaha rero bikagaragara neza ko ubwiru bwa Satani nabwo buhakorera kandi si igitangaza kuko nk'uko twabibonye n'ubundi Pawulo yagaragaje impungenge nawe yari afite ku itorero ry'i Korinto avuga ati nk'uko ya nzoka yohesheje Eva uburiganya bwayo tudatinya ko ariko namwe intekerezo zanyu zayobywa maze mukareka kubonera no gutungana bya Kristo. Ibyo bivugiraga mu bana b'Imana, ibyo ngibyo yabivugiraga mu itorero kandi rwose nk'uko tubizi itorero ni iry'abera, ni iry'abakiranutsi, ry'abatoranijwe nyine namwe murabyumva bagashyirwa iruhande nk'ubwoko bw'Imana nk'abana b'Imana mbese nk'abantu bejejwe. Bejejwe batejejwe n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose uretse uko gushaka kw'Imana nyine. Bejejwe n'amaraso ya Yesu, bejejwe n'igitambo cya Yesu cyatambwe rimwe kugira ngo bibe bihagije iteka. Iki kintu rero cy'ikinyoma nicyo gishenye cyangwa se nicyo cyangije umurimo w'Imana. Birababaje kukivuga mu itorero ariko kandi mu gihe kiriho nta cyatuma tutakivuga rwose. Ni byiza burya ngo uhishira umurozi akakumaraho abana. Ikinyoma rero nicyo gukubitira habona. Ikinyoma nicyo kwamagana k'umugaragaro kugira ngo kuko kirakwirakwira. Pawulo sinzi icyo yabwiye Timoteo avuga ati rero abo ngabo azakwirakwiza nyine ibyo bikuru ibyo bigambo ibyo binyoma ati maze bigende bimere nk'igisebe cy'umufunzo. Igisebe cy'umufunzo ni igisebe kigenda kidakira ahubwo kigenda cyonona izindi nyama impande zose aho icyo gisebe kiri nyine mbese ni nka kanseri ni ikimungu. Ikinyoma rero ni kibi cyane uko cyaba kingana kose ikinyoma kirasenya ntabwo ikinyoma cyubaka. Umwanzi rero ari we Satani akaba umuriganya se w'abariganya. Uwo nguwo twabonye uburyo ngo yiyoberanya akishushanya bakihindura nka marayika w'umucyo. Ati rero niba ibyo abasha kubikora ntabwo byaba bitangaje kubona n'abambari be cyangwa abagaragu be nabo bakora ibya shebuja mbese nabo bakihindura nyine nk'abagaburi by'Imana nabo bakigira nk'abakozi b'Imana. Noneho sekibi cyangwa se wa mwuka wa sekibi ukorera mu batumvira noneho akaza no kwinjirira n'abana b'Imana bamwe nita ibitambambuga bamwe nita inzirakarengane akaba yabinjirira noneho akabumvisha ko batagomba kugira icyo bavuga kuwitwa umukozi w'Imana. Noneho ugasanga ikinyoma gitanzwe nyine na ba bambari ba sekibi kibaye nk'igikingirwa ikibaba kubera yuko hariho icyitwa ubwenge cyitwa kwirinda kwirinda gukomeretsa none ugasanga ikinyoma kibaye nk'igihawe intebe ikinyoma kiratwikiriwe ikinyoma kirahishiriwe maze kikagenda kigacengera mu bana b'Imana kikamera nka cya gisebe cy'umufunzo twavugaga. Bakundwa rero muri iki gice cya gatatu noneho rwose ndabaha ibimenyetso n'ibihamya bifatika by'uburyo twangiza umurimo w'Imana ubwacu twitwa ngo turi abavugabutumwa twitwa ngo turi abakozi b'Imana ariko wajya kureba ugasanga ni twebwe ubwacu dusenya umurimo w'Imana kandi twibwira ngo turi kuwubaka. Ni ukuri biratangaje biratangaje kandi birababaje kubona abakabaye bubaka ubwami bw'Imana aribo babusenya. Uti babusenya bate rero nicyo kinyoma nyine ntabwo babusenya
bakoresheje ikindi kitari kitwa ubutumwa bwiza kitari kitwa ijambo ry'Imana. Reka wenda tubanze dusome muri uru rwandiko Paulo yandikiye abi Filipi mu gice cyaho cya mbere duhere ku murongo wa 15 wenda tugeze kwa 20. Aha niho hantu turi bwibande wenda turibuze gusoma n'ikindi cyanditswe kimwe ariko cyane cyane muri gice cya gatatu turibanda ahangaha kuko ndi bubahe n'ubuhamya nyine bwifatika bw'uburyo umurimo usenywa kandi ubikora wenda tazi naruhe atazi ko ari gusenya we wenda yibwira ngo ari kubaka kumbi nawe yibwe n'umwanzi akoreshejwe n'umwanzi wa undari wese wabariganya nyine. Haragira mu Filipi igice cya mbere umurongo wa 15 haragira ati cyakora koko bamwe babwiriza ibya Kristo babitewe n'ishyari no kwirema ibice naho abandi bakabivugishwa n'umutima ukunze. Abo babivugishijwe n'urukundo kuko bazi yuko ngo abo babivugishijwe n'urukundo kuko bazi yuko nashyiriweho kurwanira ubutumwa bwiza naho babandi bamamaza ibya Kristo babitewe no kwirema ibice babikorana umutima ubarega bibwira ko bashobora kunyongerera umubabaro mu ngoyi zanjye. Mbese ibyo bitwaye iki? Ntacyo, kuko uko bimeze kose ari mu buriganya cyangwa mu kuri Kristo yamamazwa, kandi ibyo ndabyishimiye kandi nzagumya kubyishimira kuko nzi yuko amaherezo ibyo bizampindukira agakiza. Munsabiye kandi mpawe umwuka wa Kristo, umwuka wa Yesu Kristo, kuko ntegerezanya ibyiringiro yuko ntazakorwa n'isoni z'ikintu cyose, ahubwo nzajya ngira ubushize bw'amanga bwose buzatuma Kristo akomeza gukuzwa n'umubiri wanjye iteka ryose nk'uko bimeze ubu, nubwo nabaho cyangwa nubwo napfa. Aya magambo ya Pawulo ni amagambo arimo ikintu kimeze nk'agahinda cyangwa se akababaro k'umutima bitewe n'icyo abona gikorwa mu izina rya Yesu cyangwa gikorwa mu izina ry'ubutumwa bwiza, nyamara bikorewe mu mutima utari mwiza, bantu bakoreshejwe n'ishyari, bakoreshejwe n'umutima wo kwirema ibice, babitewe ngo n'ishyari no kwirema ibice ngo bakavuga ibya Yesu cyangwa se bakavuga ibya Kristo. Baravuga ubutumwa kandi ubutumwa bavuga barabwita bwiza, nyamara ikibakoresheje ngo ni umutima w'ishyari no kwirema ibice niwo bakoresha. Baravuga Yesu cyane, ariko kandi ikibavugisha si urukundo rwa Kristo rubahata, ahubwo barakoreshwa n'ishyari, umutima wuzuye ishyari no kwirema ibice. None bakundwa, nimumbwire namwe aba bantu ko ari bo bagwiriye muri kino gihe, kuko ibi ngibi niba byaravuzwe kirya gihe mu myaka 2000 ishize, Pawulo akaba yarabibonye kirya gihe. Ubu ngubu noneho azutse akabona ibiriho, sinzi icyo yavuga. N'ukuri birababaje cyane cyane cyane, kandi rwose ndabaha ibihamya bifatika kubera yuko ibintu bikorerwa mu maso yacu n'uwabyirengagiza ntabwo ari uko yaba atabibonye, ahubwo ni ukudashaka gusa kubibona, ariko ubundi bikorerwa ku mugaragaro turabibona duhereye n'aho turi. Shobora kwibaza ikigutandukanya na mugenzi wawe, ndavuga nkatwe bakozi b'Imana, bakozi b'Imana, ikidutandukanya ni igiki? Ikibazo kiri hagati yacu gishingiye kuki? Ko buri wese, buri mukozi w'Imana wese aba afite icyo yahawe, kandi icyo yahawe atagihawe ku bw'inyungu ze bwite, ahubwo yagihawe ku bw'itorero rya Kristo. Ngubwo twapfa iki koko? Kwicyanjye gishobora kuba gitandukanye n'icyawe, ngubwo twapfa iki?
ese ubundi cyaba kimweho twese tukaba turi abavuga butumwa kandi ubutumwa tuvuga atari ubwacu ari ubutumwa bwa Kristo nkubwo twapfa iki Pawulo ati bamwe babivugishwa n'ishyari no kwirema ibice naho abandi bakabivugishwa n'umutima ukunze atabo babivugishijwe abo babivugishijwe n'urukundo kuko bazi yuko nashyiriweho kurwanira ubutumwa bwiza naho ba bandi bamamaza ibya Kristo babitewe no kwirema ibice babikorana umutima ubarega bibwira ko bashobora kunyongerera umubabaro mu ngoyi zanjye urumva ahangaha umuntu ashobora kwibwira yuko wa mugani wa yarango ni Gamaliyeli wabwiye abandi batanze abandi bakuru b'idini abafarisayo bari bafashe Petero na Yohana babakubita nyine babahora ngo ko bahagurukije ikirema mu izina rya Yesu agatumva rero ushobora gusanga muri kurwanya Imana mwibwira ko murwanya abantu Pawulo nawe rero hari abantu bari bamufitiye ishyari avuga ati ariko se uyu nguyu we yadutse ati ko kwanza tugeze abana na Yesu ko tuzi uburyo yatoteza gitorero ejo bundi ahangaha none akaba yigize icyamamare mu ivuga butumwa uyu nguyu koko uhu ngubu oya n'umurebe ukuntu mu mushekekesha abantu abantu bagacura imigambi urumva ibyo bavuga n'ibyo bakora babikoreshejwe n'umutima w'ishyari kandi no kwirema ibice none ko aravuga ati abo ngabo rero babikora batyo bibwira yuko banyongerera imibabaro n'izi ngoyi zanjye kuko ni ukuri niba hari umuntu warenganirijwe ubutumwa bwiza ni Pawulo rero Pawulo hano agaragaje neza yuko abo ngabo bakoreshwa n'umutima w'ishyari ni ndetse no kwirema ibice ari we baba bagambiriye kubabaza bo rero bashobora kwibwira ko bari kubabaza umuntu kandi bari kubabaza Imana nyiritorero kuko niba ukumiriye Pawulo ngo atavuga ubutumwa bwiza uribaza imbaga y'abantu abantu bagombye kumva ubutumwa bwiza bakihana bakizera bagakizwa uzimbaga y'abantu ubukingiraniye ubwami bw'ijuru nyamara uwo ukibwira yuko uwuhe mukiye ari Pawulo nyamara uhe mukiye nyiritorero kuko Imana ikishaka ngo nuko abantu bose bakizwa hatagira n'umwe urimbuka kandi nta kindi gishobora gutuma bakizwa uretse ko bumva ubutumwa bwiza nyine bakihana bakizera bagakizwa none wowe uri kurwanya uvuga ubutumwa bwiza bwakazanya abantu kwa Yesu bakihana bakizera bagakizwa urumva ntabwo ari uwo muntu rero uburwanije si umuvuga butumwa uburwanije ahubwo uburwanije nyiritorero wifuza ko abantu bumva ubutumwa bwiza bakihana bakizera bagakizwa ku murongo wa 18 Pawulo aragira ati mbese ibyo bitwaye iki ati ntacyo kuko uko bimeze kose ari mu buriganya cyangwa mu kuri Kristo yamamazwa kandi ibyo ndabyishimiye kandi nzagumya kubyishimira kuko nzi yuko amaherezo ibyo bizampindukira gakiza munsabire kandi mpawe umwuka wa Yesu Kristo kuko ntegerezanye ibyiringiro yuko ntazakorwa n'isoni z'ikintu cyose ahubwo nzajya ngira ubushizi bw'amanga bwose buzatuma Kristo akomeza gukuzwa n'umubiri wanjye iteka ryose nk'uko bimeze ubu nubwo nabaho cyangwa nubwo napfa urumva Pawulo avuga ati ntacyo rwose niba ari gihe barwanya ibyo birabareba ariko kandi njyewe icyo nishimira cyangwa ikintu mbona ko kitagize icyo kintwaye ni uko bavuga Yesu kandi burya uvuze Yesu haba mu buriganya haba mu kuri byanga bikunda izina rya Yesu ririmo imbaraga zibasha kwemeza umutima w'umuntu ku buryo umuntu yakwihana akizera agakizwa ku bw'iryo zina rya Yesu Kristo
bo abashaka rero kurivuga bakoreshejwe n'umutima w'ishyari cyangwa no kwirema ibice nababwira iki Paul ati ntacyo bintwaye ibyo Kristo apfa kuba yamamazwa kandi kindi icyo niringi nuko ntazigera nkorwa n'isoni ibi rwose nicyo kintu umukozi w'Imana nyawe bicyahurizaho nundi nuko mu ntambara zose duhura nazo mu bisebo byose mu magambo yose atuvugwaho cyangwa se mu ntambara zose twahura nazo tuba dufite ibyiringiro bizima n'ubushizi bw'amanga yuko ibyo dukora n'ibyo tuvuga rwose bizatuma turushaho kugaragaza kwa kuri no kugaragaza bo turi urabona sinzi imbuto ngirango ziba mu burasirazuba bwo hagati iyo ngiyo sinzi ukuntu nabisomye ahantu numva yuko izo mbuto hari ukuntu zisohora impumuro nziza bonone uko urushaho kwikanda niko n'impumuro yayo irushaho kugenda nyine yumvikana cyane gusinzahana nasomye icyo kintu mu gitabo kimwe nyine cyanditswe n'umukozi w'Imana umwe nuko rero natwe uko turushaho guhura n'intambara n'ibibazo n'iki yo burya niho turushaho natwe kumenyekana ko turi abakozi b'Imana bukuri uko kwihanganira muri iyo mibabaro uko kugaragara nyine nk'abantu bahamagariwe cyangwa se bagenewe gupfa wavuga ni Pawulo tuwagera ngo twebwe intumwa rwose abantu bashyiriwe hanyuma y'abandi tugacirwaho iteka ibishungero by'abisi uko ibibazo bikuzaho n'ukuntu ubyakira n'ukuntu byitwaramo ndakubwiza ukuri ibi bintu ni nabyo bituma icyubahiro cyawe kizamuka nicyo gituma bigaragara neza kuri umukozi w'Imana nyakuri izahabu uko barushaho kwicisha mu muriro niko irushaho kugenda iyaga irabagirana bo rero Paul ati ntacyo bimbwiye babivugishijwe n'ishyari babitewe no kwirema ibice izo ngivyo birabareba Kristo apfa kuba avugwa cyangwa se Kristo apfa kuba yamamazwa rero navugaga ko abakozi b'Imana badashobora gutera imbere badashobora kuzana umusaruro mu bwami bw'Imana igihe cyose bari mu uyu mutima w'ishyari bari mu uyu mutima wo kwirema ibice umusaruro rwose byanga bikunda uzatuba kandi ari nacyo gituma nyine na Yesu nawe atinda kugaruka gutwara itorero kuko atifuza ko hagira n'umurimbuka avuga ati we baba wenda abangaba bazihana abavuga butumwa bukuri nabo bazahaguruka noneho barwana iyo ntambara bamamaza ubutumwa bwiza bityo abantu bamenye ukuri bihane bizere bakizwe nuko nguko nicyo kibazo dufite ubu ngubu kandi rwose turebye neza tutirengagije amacakubiri ari mu bana b'Imana amacakubiri ari mu bitwa abakozi b'Imana hari imvugo Paul yakoresheje mu itorero ry'i Korinto avuga ati biratangaje kumva mwiyamamaza ntimukorwe n'isoni zo kubona muvugwaho ibintu bitavugwa no mu bapagani ibintu bitaba no mubize no mubatizera maze bikavugwa iwanyu mu itorero umuntu kwenda mukase no mu bapagani ni ikizira barabizi ko ibyo bintu ari amahano ariko mwebwe muri himbaza tu aho kubabara yabyaha nk'uwo ngo mu mute hanze icyo kibi mu gikure hagati yanyu ariko muri himbaza tu rero hariho ibintu nanone bigayitse ariko kandi bikavugika neza mu magambo y'abantu barabizi rwose hari ukuntu ubona itorero rimwe ry'akarere runaka ricikamo kabiri
noneho umwe akavamo umukozi w'Imana, umwe akavamo akajyana igice cy'abantu bakajya gushinga hariya, abandi bagasigara aha, ejo abandi bagacika mwaha bakajya hariya, noneho bajya kuvuga, bajya kubisiga amavuta bakavuga ngo ntacyo, ngo ni ubwami bw'Imana ngo buri kwaguka. Ubwami bw'Imana buri kwaguka cyangwa buri gusenyuka? Ubonye yiba hari abandi bari bavutse hariya, abandi bakavuka hariya, nyamara ntabwo ari abavutse, ahubwo ni babandi bavuye aha bakajya. Ariko buza abakristu batagira ingano, bavuye mu matorero atagira ingano, mu mwaka uyu n'uyu yari muri mwari ritorero, undi mwaka arimo kajya muri muri undi mwaka arimo kajya muri undi mwaka, ukagira ngo abo bantu batatanye hirya no hino ni abantu nyine bungutse ubutumwa, bavutse nyine mu bwami bw'Imana, kumbi ni babandi bagenda bazunguruka tu, none araha, ejo araha, ejo bundi ari hariya gahuguko. Ya nkuko nabasezeranije rero, ngiye kubumvisha agace ka audio y'umuntu w'umuvugabutumwa, umuntu wavugiye kuri Zoom iki cyumweru gishize nyine. Zoom y'icyumweru gishize hari umuntu rwose numviseho, mbo ntabwo ngiye gusubira mu magambo ye, cyangwa se ntabwo ngiye kumuvugira kuko amagambo ye yarumvikanye kandi n'ubu arahari, ahubwo ndagira ngo nyabumvishe ubwanyu mwiyumvire amagambo yavuze, noneho turebe niba koko iki kintu ari icyubaka ubwami bw'Imana, uyu murimo wivuga butumwa, cyangwa se niba ari icyusenya. Kuko ari abantu bashobora kumva amakuru gutya bakagira ngo ye baba ngo ni ibintu bisanzwe, cyangwa se ni amakuru gusa ari aho adafite gihamya. Reka nze mbimvishirize ubwanyu ibyo uyu mugabo avuga. Tunye gutyo nari kumi natangaza kuko naje gusanga ari ibintu bigoye cyane kubyumva, nubwo tumaze gukizwa uhita wumva wagira ngo ni nka tic tac, ariko ibintu bikomeye cyane kubyumva. Niyo mpamvu n'ubundi bisaba ko ari Imana n'ubundi ibyikorera kugira ngo umuntu abashe kubyumva, nk'uko yabivuze yuko icyo gihe ari kumwe n'intumwa ze ngo asa n'ubahumura ku maso, usa n'uvanaho inyegamo ngo abigishwa bahita bamenya, bahita basobanukirwa ibyanditswe. Ubwo rero ndashimira Imana ku bwanyu mwese, kubw'abavandimwe bose bari ku isi, ariko nkashimira n'Imana n'ubundi ko ibyo yasezeranije nuko ubikora izabikora nk'uko yabivuze, kuko ngenda ntangazwa n'uburyo nyine n'ubundi abantu benshi bagenda bumva ubutumwa bwiza, ariko n'ubwo nyine hari na benshi babuvuga rimwe na rimwe nyine ugasanga ntabwo babuvugaga mu by'ukuri ku buryo buhagije cyangwa se ku buryo nyabwo. Kuko ndivuga ko hari umuvandimwe mu gihe mwizeraga yumviye ubutumwa bwiza, ariko mu minsi yashize nza kumva bisa naho hari wagira ngo ntabwo yizeye, kugira ngo namwe muramuzi cyane umugabo bita Ngarambe Arubere muri za 2011 yavugaga ubutumwa bwiza cyane kuri radiyo, avuga nk'uko nyigita kuri radiyo ubuntu butangaje cyane, biragira neza kuyikurikira ngira ngo nayo na niyo shene ngira ngo niyo cano naciyeho hari ngira ngo numva ubutumwa bwiza, numva ko Yesu yazanwe no kungira intungane nk'uko nawe ari intungane. Icyo gihe nza kumufata nka mwene data, nubwo nagiye nshaka uburyo bwinshi butandukanye bwo kumubona simubone, ariko nza kumubona rimwe tuza guterana kwa ndamage. Nuko ariko ngenda nyine numva hari ntayemejwe hari guterana nawe n'abandi para benshi, so ariko nyine ukumva nawe uburyo yabivugaga hari ukuntu atabivugaga neza, nyine yavugaga nka Yesu nka vise, ntabwo yavugaga nka Yesu
hauteure y'umuremyi donko cy'Imana yonyine nk'uko muri Yesaya mu gice cya cyenda bivuga ko ari Imana ikomeye ari umujyanama wajya kure ugasanga nta mana zikomeye zihari ahubwo ni Imana imwe rukumbi. Ubwo rero kugira ngo umuyoboke, kugira ngo umujyane ku rugamba, kugira ngo agutume, nuko nyine ubuzi neza uwari we. Nuko ubwo rero ndashimira Imana rero ku bwanyu bavandimwe, ndashimira Imana ku bw'umuvandimwe John nkaraga mugabo, navuga ngo yisha kuba turi kumwe uyu munsi, kandi nshimira n'Imana nyine ku bw'abavandimwe benshi hano nabonye, hari abonzi na bagazi buriya ndabazi ba François Urubyiza na wenda munzi wenda nubwo tutarabona na maso ku maso, ariko n'abandi nyine nabo tukazagenda tumenyana bitewe nyine nuko duhuriye ku materaniro, ariko duhuriye no muri Kristo twabonye ko ari we buryo umuntu aba agomba kubamo kugira ngo abe yizeye ijuru ku buryo budasubirwaho. Mashimira Imana rero ndashimira mu materaniro n'umudamu wanjye kubera ko nari mushyize hanze kubera network zari zifite ikibazo, nawe navuganye arabatashya, kandi Imana ibashimirwe mu izina rya Yesu. Aha, ngaho nguko rero muramwumvise, uwo nguwo yanyumvise kuri radio ubuntu butangaje muri 2011. Kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu ubutumwa ndacyabuvuga, haba kuri radio, haba ku ma audio nk'uku nguku, haba mu materaniro atandukanye, mbese ubutumwa ndabuvuga. Uyu nguyu wagira ngo aramutse abwira umuntu utanzi cyangwa utaranyumvise, ebana urumva nawe icyo yamukoramo tu. Icyo yamukoramo ni uko uwo muntu atazigera apfa kuntega amatwi. Ntabwo yazanyumva na rimwe, yajya yumva ubutumwa. Uwo ninde uri ninde kuba ngo bati ngarambara bati ngo ngo twaramumenye ko yaraguye yagwa se kwanza ntanubwo twamenye ibye. Urumva nk'uyu nguyu wakwibaza niba koko yaranyumvise neza, niba ibyo avuze abivugishijwe n'umutima w'ukuri, kuko iyo myaka yose dutekereze nabwe mbese si imyaka muri 2011 numva n'ubundi ni imyaka cumi n'umwe anyumvise. Bo ahangaha nta kintu ashobora gusobanura ngo avuge ati icyo namugaye ni iki n'iki, ahubwo avuga ati ubu ngubu ubutumwa avuga ati wagira ngo ntigeze anakizwa. Borona ashinje ko ngo navuze ngo yumvise mvuga Yesu nka visi ngo urumva nika bya bindi bacu mugani nyine mu Kinyarwanda ngo uguze icyo atuka inkanga aravuga ngo dore icyo gice cyacyo. Uyu rero sinzi niba ari Imana yamukoresheje kugira ngo yishyire ahagaragara, uyu yishyize ahagaragara. Nyamara hari abandi benshi bakora uyu murimo wo gusebanya, ariko kandi bakagenda babikora bucece rwihereranwa, ariko uyu nguyu we abigaragarije ku mugaragaro. Sasa jyewe ikintu cyantangaje ni uko n'abanzi bari muri ayo materaniro nyine ya Zoom yo ku cyumweru gishize, nta wigeze amuhinyuza cyangwa se ngo amubaze neza niba ibyo bintu koko ariko abizi, cyangwa niba yaranyumvise amahushuka, cyangwa niba bose bararuciye bararumira. Urumva rero uko niko ikinyoma kigenda gisakara, uko niko igihuha kigenda gisenya cyangwa se gihumanya, cyanduza imitima n'ibitekerezo by'abantu. Uyu nguyu umubajije neza ikibazo amfiteho, urumva umuntu wanyumvise hashize imyaka cumi n'umwe anyumvise, uyu muntu kweri
yasobanura igihe nahinduriye ubutumwa akavuga ati uyu mbere yigishaga gutya none dore ukuntu asigaye yigisha ibyo ntashobora kubisobanura rwose ariko kandi nibimuhinyuza nabyo birahari none se kwari amaudia ahari inyigisho zose zo muri iyo myaka yose nigishaga ku buntu butangaje zirahari izo nigisha na magingo ya zirahari ibitabo nanditse birahari none se nta buri yakweri uwabaha agatabo nanditse kavuga ku bumana bwa Yesu uyu mugabo koko uyu mugabo ugenda asebanya akwiza ikinyoma yabona uko bisobanura kwe nako ndakabashyirira ku rubuga hano agatabo nanditse kabisa kavuga ku bumana bwa Yesu kandi nta gihe ntigishije ubumana bwa Yesu kuva kuri iyo radio kugeza uyu munsi abo tuganira barabizi ndetse ari mwene data Jean Pierre rwose uherutse kuza kwifatanya natwe mu materaniro ariko icyo kintu nicyo cyatumye dutandukana wumva ukuntu aho bibera nyine amayobera urumva Jean Pierre we twapfuye yuko ngo yasanze twizera ko Yesu ari nawe Mana uwo turatandukana agenda avuga ngo twebwe tubeshyera Yesu ngo tubeshyere Imana ngo tuzarimbuka kubera yuko umwana w'Imana twamuhinduye Imana none umva uyu nguyu nawe ati ngarambe nasanze avuga Yesu nka vise ko hari Imana data noneho hakaba na Yesu urumva rero ibintu nk'ibyo ngizo ni ukuri ntabwo byubaka ubwami bw'Imana si ubutumwa bwiza mbese babuvugwa kandi n'umutima nk'uyu nguyu ni wo kwamaganira kure kweri bo aba bantu rero nk'uko yabivuze rwose hari umugabo witwa nkaraga mugabo John yashimye nyine ngo akesha kuba ari muri ayo materaniro kuba bari kumwe mbese uyu nguyu kimwe n'uwitwa Emili ni abantu rwose nakunze kugaragaza ibinyoma byabo kabishyira ku mugaragaro ariko bo aho babera abariganya nyine ntabwo bashobora kwerura ngo bagutunga urutoki cyangwa bashinje bagushinje ikibi icyo ari cyo cyose nyamara ubuyobe bwabo bwo rwose nta gihe ntabwamaganye ari nacyo cyatumye banyirukana no ku rubuga rwabo bari bafite ngo rwitwa ngo ijuru ntirikorerwa abangaba nta gihe tutaganiriye ubu nkaraga mugabo rwose hari urubuga rumwe twahuriyeho rw'abantu bo muri Mozambique aho ngaho naho twateraniye amagambo none ari kumwe n'uyu mugabo ntazi sinibuka n'izina rye yavuze nuko akaba ari we mbese bafatanye sinzi bafatanye urunana cyangwa se bashyigikiranye mu gukwirakwiza ibyo binyoma kandi mu izina ry'ubutumwa bwiza bakundwa aba bantu ndababwiza ukuri nabariganya kandi uburiganya bwabo ntabwo buzatinda kugaragarira buri wese kuko ibintu bubakiyeho ni ibintu rwose udashobora kumva k'umuntu muzima ufite ubwenge yabishingiraho abangaba abatabazi bagira ngo yewe abangu nuku bavuga ntabwo mvugira ku ruhande jyewe ibyo mvuga mbivugira ku karubanda ku mugaragaro baraha badahari mbese ntabwo sinshobora guhindura ukuri ngo nkugire ikinyoma cyangwa se ngo umunyakuri muhindure umunyabinyoma kubera urwango ntacyo dupfa nabo njye n'ikimbabaza n'igituma mvuga ibi byose ni uko nzi neza yuko uyu mwuka mubi bashobora kuwukwirakwiza mu bana b'Imana cyangwa se mu nzirakarengane noneho abantu bakaziba amatwi yabo ntibabashe kumva ubutumwa bwiza buvugwa kubera urwango rwabibwe cyangwa se kabibwe n'abo banyeshyari cyangwa se abo bafite umutima nyine wo kwirema ibice ubundi kintu dupfa mbese ibintu dupfa n'abo bantu wumva ari ba Emili ari abo bankaraga mugabo nyine n'uwo nguwo wundi ikintu dupfa
niki niki ngiki hari ibintu wenda bigera kuri bine ngiye kubabwira kandi by'ingenzi bine cyangwa bitanu aba bantu ikintu cy'ambere na mbere twapfuye kuko hari n'umuryango umwe rwose nabwirije umutumwa bwiza naho wanyumvise kuri radio ikintu nongiye narakivuze reka nongiye nkivuge ntambuka hari umuryango rwose wabagika guhano muryango umugabo n'umugore n'abana bumva ubutumwa bwiza navugaga kuri radio ubuntu butangaje barantumira barihana barizera barakizwa ebana ni nanjye wababatije ababyeyi n'abana nabo batirije umunsi umwe nuko dutangira gukorera amateraniro iwabo aho ngahe kagugu ariko reka ba Emiri bazaza ba Emiri baje babajya mu matwi babumvisha ukuntu yewe ndi pastori kandi pastori ubundi ntakwiriye mu bana b'Imana tibyo ni iby'amadini ni ibintu by'ikidini ntabwo ari ukuri kw'ijambo ry'Imana bo icyambere dupfuye nyine ko ndi pastori bo icya kabiri twapfuye ngo nuko ngo nemera urusengero nk'inzu inyubako mbese tugateraniramo abantu bagateranira mu nyubako yitwa urusengero icyo nacyo ngo ni idini ngo ikindi kintu twapfuye ngo ni ubuzima gatozi ibingibi byo kuba itorero ryanyu ryemewe na leta cyangwa rizwi na leta ubwo ni idini ntabwo ari itorero rya Kristo ibyo bintu uko ari bitatu nibyo twapfuye n'uwo muryango wabo bantu ibintu umyizerere binjijwemo na Emiri noneho ubwo ducana dutyo abo bantu batwarwa na ba Emiri abo ngabo bo ikindi kintu rero twaje gupfa kijyanye n'imyizerere yabo n'uburyo bahamya yuko umwana upfuye akiri uruhinja agomba kurimbuka icyo rero nkakirwanya kubi uyu mwana arimbutse azize iki iki cyacu ubugomyo ukicyubugomo umushinje ukimushinje ute bongo kubera ko nyine ngo atizeye none se ya umuntu yakwizera atumvise iyi Imana yanyu irimbura impinja Imana ubwo ibyo bintu wenda reka ngarukiriza aho ngaho kubera yuko ariko nyamara ibi bintu nibitamaganwa ngo bishyirwe ku mugaragaro abantu urabona kuryaryana uburyarya nabwo bwisha abana b'Imana kabisa niba turi kumwe amosi gatatu niho havuga ngo abantu babiri ntibashobora kugendana kandi badahamanya cyangwa se batasezeranye tishoboka natwe rero hari ukuntu twitana bene data hari ukuntu twitana abakozi b'Imana nyine tukagira kandi mu by'ukuri ishingiro ry'imyizerere yacu itandukanye ubuse nk'aba bantu koko namwe reka nongere wenda vuga ikindi kintu kimwe kandi nacyo cyatumye tuhinduka nk'abanzi wenda kubera kudahamanya ku icyo kintu iki kintu cyo gutoranywa ikintu cyo gutoranywa ikintu kijyanye n'igeno wowe byose ni Imana ibikora Imana yafashe bamwe irabazura kuko twese twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu bo noneho Imana ifata bamwe irabazura imaze kubazura ibaha kwizera imaze kubaha kwizera ibaha agakiza bo irabatoranya ibyo bintu byabo iyo myizerere igaragaza indi Imana kuko yewe kabisa ntabwo nshobora guhamya yuko aba bantu nkurikije ukuntu twaganiriye ukuntu nababwiye ukuntu nabasobanuriye iki kintu kugeza kuri uyu munota bakaba barazibye amatwi badashaka kumva ukuri yewe ni ukuri sinshobora guhamya yuko aba bantu tuvuga Imana imwe hari ikiganiro dutanga kuri radio ku cyumweru kivuga ngo wabuze Imana ukorera abangaba nabo Imana bavuga ni ukuri ni iyindi Imana ntabwo ari yo Mana mvuga si yo Mana nkorera Imana itoranya bamwe ikabaha ubugingo abandi ikabarimbura Imana iha bamwe abandi kabima hanyuma igahindukira ikaryoza ba bandi batahawe ikabasa ariko se kweri iyo ni Imana ki ibintu rero nibyo bintu dupfa nta kindi
ni byinshi mbese ari ibindi bintu bavuga ngo jyewe ngo ntabwo ngo nakijijwe ngo kubera yuko ngo mvuga ko nakijijwe muri 72 76 ko muri 72 niho nabatijwe ariko nza gukizwa muri 76 ngo rero ngumva ngo icyo gihe ngo wari utaramenya ubutumwa bwiza ese ubutumwa bwiza ubuhe ubutumwa bwiza butavuga Yesu nabwiwe muzi nubuhe kubera ko ngo wari ufite ngo kwicira witeka mu mutima ngo kubera ko ngo utaruzi nyine ubutumwa bwiza ku gitambo cya Yesu ari kimwe kibyango kandi kiteka umva nawe bumbwire vraiment none se Imana izacira abantu witeka kubera yuko biciriye witeka mu mitima yabo cyangwa izaziza abantu ubugome kwanga kwizera Yesu Kristo ko Bibiliya igaragaza neza ko Imana yakunze abari mu isi bose igatuma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho Bibiliya ikagaragaza neza amagambo ya Yesu Kristo ubwe avuga ati ufite uwo mwana afite ubugingo buhoraho udafite uwo mwana nta bugingo afite utizera uwo mwana amaze gucirwaho iteka urumva ishingiro ryo kurimbuka ishingiro ry'urubanza rw'Imana ni ukwizera Yesu Kristo cyangwa kutamwizera bo rero ntabwo bemera yuko aya madini yose ya Gikristo akijijwe bo ntabwo icyo kintu bakemera umupantekoti ntakijijwe abandi bose ntibakijijwe mbese umuntu bakundwa ndababwiza ukuri hari imyizerere ihanze ahangaha kandi igenda ikwirakwizwa n'abantu bafite imitima yuzuye ishyari no gushaka kwirema ibice abantu bazana amakimbirane bazana ivangura mbese abantu bagenda basenya umurimo w'Imana kubw'inyungu zabo bwite bo nerekeza ku musozo reka nsome iki cyanditswe kimwe cyo mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorinto igice cya 8 uhere ku murongo wa mbere ukageza kwa gatatu hari amagambo agira ati ibyerekeye ku byaterekerejwe ibishushanyo bisengwa turabizi kuko twese twahawe ubwenge butera kwihimbaza ariko urukundo rurakomeza umuntu niyibwira yuko hari icyazi ntaba yari yagira icyamenya ukurikije ibyo yari akwiriye kumenya ariko ukunda Imana niwe umenywa nayo urumva bakundwa niba hari ibintu uyu munsi tubasha kuvuga tutari tuzi mu byanditswe byera ubwo twakizwaga ntabwo bikuyeho ko twakijijwe kinyagi rwose n'ubumenyi gusa twungutse ariko ibijyanye n'agakiza byo ibijyanye no kwizera Yesu Kristo ibyo ngibyo ni ibintu byabaye kera ubwo twizeraga nyine ubwo twakizwaga umuntu rero none kwibwira yuko ubu bumenyi afite ari bwo busobanura agakiza icyo nacyo ni ikindi kibazo gikomeye cyane kuko kugeza magingo aya ngaya jyewe mpamya yuko hariho abantu benshi bibwira yuko bakiriye ubutumwa bwiza ariko mu by'ukuri barakiriye ibigambo gusa ariko nta buzima bwa Kristo bigeze bakira muri bo n'abantu bafite ubwonko buzi uko byagenze amateka barayazi kandi barabivuga cyane barabyamamaza ariko ntacyo ubwo butumwa bwigeze buhindura mu buzima bwabo niko kagakiza ko mu bwonko kunda kuvuga ugasanga umuntu nta buhamya afite bw'igihe yahuriyeho na Yesu ahubwo afite ubuhamya bw'igihe yamenye ibintu nibyo Paul avuga rero ati ubumenyi buriya butera kwihimbaza gusa nyamara urukundo nirwo rwubaka umunsi Yesu yinjiraga mu bugingo bwanjye urukundo rwa mbere numvise muri jye ni jyewe uruzi ubwo ni ubuhamya bw'agakiza kanjye ubwo nahuraga na Yesu ubajije umuntu wese wahuye na Yesu yakubwira ukuntu byamugendekeye uzabaze Zakayo
byakugendekeye bite ubwo wahuraga na Yesu? Uzahure na Sauli umubaze uko byamugendekeye. Hura umuntu wari we wese wahuye na Yesu azakubwira ko ubuzima bwe bwahindutse kuva uwo munsi. Naye ibindi bijyanye n'ubumenyi gusa, kuva ngo uyu munsi menye yuko nka bya bindi bya Petero ageze kwa Koroneliyo, uyu munsi menye yuko Imana itarobanura ku butoni va nawe. Rese kuba abonye igitangaza Imana ikoze mu banyamahanga akaba amenye neza yuko Imana itarobanura ku butoni uwo munsi, bisobanuye yuko Petero yari atarakizwa. None uwo munsi ni wakijijwe sasa? Makundwa, ntibakabakangisha ubumenyi. Hariho abantu kandi abo bambari ba Satani twasomye mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye Abakorinto igice cya 11, abo ngabo ngo bihindura nka mareka w'umucyo, abo ngabo bigira nk'abakozi b'Imana bagabura iby'Imana. Ndakubwiza ukuri, ubumenyi barabufite cyane, ndetse baburusha abana b'Imana bavutse ubwa kabiri, ariko batigeze bagira amahirwe yo kwigishwa, yo kurerwa neza mu buryo bw'umwuka ngo bagaburirwe ibiryo by'umwuka ari ryo jambo ry'Imana. Aba bantu bashobora kuba babarusha ubumenyi cyane, bakabarusha ibyanditswe, bakaba babaha ibihamya, ndetse baramutse bagiye n'impaka babatsinda mu mpaka zishingiye ku bumenyi bwabo bafite mu byanditswe. Ariko ibi ngibi ntabwo ari byo bisobanura yuko aba bantu bakijijwe cyangwa se bafite ubugingo buhoraho. Aba bashobora kuba muri ba bandi bavuga ngo mwami mwami, ariko kandi Yesu akazavuga ati kuri wa munsi ntabwo nigeze mbamenya, nimumve imbere mwankozi z'ibibi mwe. Hari abantu bari kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ariko mu wundi mutima, umutima w'ishyari no kwirema ibice. Abo ngabo rero nabo kwangura umwuka wa mugani wa Paulo ni ukubatera umugongo, ukabima amatwi. Kuko niba Kristo ari we soko y'agakiza kacu, uwo nguwo araduhagije. Umuntu uzazana ibindi bye bishingiye ku bumenyi, kandi wa mugani wa Paulo nyine, uwo Kristo muri twe ni nawe byiringiro by'ubwiza. Uwahuye na Kristo ariyizi, uwakijijwe ariyizi, naho ibijyanye n'ubumenyi tuzagenda tumenya gahoro gahoro. Wa mugani wa Paulo atahubwo tumenya aho agace, kandi naho twarinda tuva muri uyu mubiri hari ibintu tutaramenya. Ibyo ngibyo ntacyo bitwaye, ntabwo byatuvutse ubugingo buhoraho, kuko ubugingo buhoraho tububonera muri Kristo Yesu, kandi Yesu Kristo gusa. Nta kindi kigerekwaho, ni muri Kristo Yesu niho duherwa ubugingo buhoraho. Ubumenyi rero tuzagenda tubumenya, tuzagenda tubugira rwose. Reka ngarukiza ngo abakundwa, dato mwijira bagirire neza, ndumva nasoreza aho ngaho, naho ubutaha, bye bye.